Ese ko twumvise umupfumu wa Devu avuga ko hari uburyo Teta yagaruka akaba yakoresha impeta Kiramani yambaye, muratekereza bizaba byagenda bite? Noneho Teta niyigarukira, ko yavuze ngo iyo ab'iwabo bapfuye bakagaruka, bagaruka bafite imbaraga zisumbya izo bari bafite bwa mbere. Ese muratekereza ibi bintu bizagenda bite Teta niyongera kuba yagaruka, ko twe tubonye ko ibintu byari bitangiye kuba neza, Miki yari ageze hariya kwa Kiramani, bagiye kuba noneho baba bari kumwe, Miki akaba ari hafi ya Kiramani, ndetse bakaba banashaka ukuntu baza komeza ubukwe bwabo bari barateguye, ariko bashaka ukuntu Kiramani yazibuka ahashize. Ese bizaba byagenda bite, guys? Reka mbasabe mwebwe mugeze hano bwa mbere, mukande subscribe, mufungure n'inzogera, maze dukomeze kugenda twibanira muri ibi biganiro tuganira kuri filime yacu Da Dev, ibintu birushaho kuba byagenda neza, turushaho kugenda dusobanukirwa akantu ku kandi. Ese guys, muratekereza ibi bintu biri buze kuba byagenda bite Teta noneho niyongera kuba yakwigarukira, kari buze kuba yakora ibintu bibi cyane, noneho ko batari buze kuba bamukira, ko twabonye ko ba pasiteri na aunty bamusengeye, bagasenga maze akayonga, akagenda akaba umuyonga, naza kuba yagaruka muratekereza bazaba bashobora kuba basenga maze akongera akabura? Ese bizaba byagenda bite, guys? Ku rundi ruhande, Inyambo ndetse na pasiteri ubu ngubu bameranye neza, nyuma y'uko Nyambo yari yararakariye pasiteri ubwo pasiteri yamusangaga iwabo. Murabyibuka neza ukuntu byari byamurakaje ubwo yavugaga ati: "Ni gute wageze hano iwacu ntabikumenyesheje?" Impamvu yangaga ko agera iwabo ni uko atashakaga ko ibibazo bye Nyambo yabasha kuba yabimenya, atabashaga kuba yamwereka mama we arwaye. Ibyo byose nibyo byatumaga amwangira kuba yagera hariya iwabo. Ariko ngira ngo Nyambo ibi byose yamaze kubimenya, yanashakaga kuba yagera kwa pasiteri bwihishwe, pasiteri atabizi. Ibyo byose yabigezeho. Yakekaga ko namara kuhamenya na pasiteri akamenya ko yahageze atabizi, yakekaga ko bazashwana bikaba byabaviramo kwangana, ntibazongere kuba bakundana. Ariko ubu ngubu turabona ko ibintu bimeze neza. Ubu ngubu pasiteri akimara kumufata yari yamurakariye, ariko Nyambo nawe akoresha imitwe, nawe amwereka ko ibintu yakoze atari byo, maze bageze aho babiganiraho, barongera barasubirana. Ubu ngubu ibintu ni wa neza. Reka nshimire weho urimo kubana natwe hano muri kiganiro, nkusaba gukanda subscribe utari wayikanda, maze ufungure n'inzogera. Kandi ndabasaba kugira ngo mudusangize ibitekerezo byanyu, mutubwire uko ibintu muri kubona biri buze kuba byagenda Teta nawe yongera kuba yagarurwa n'uriya mupfumu bakoresheje iriya mpeta Kiramani yambaye. Mubashe kuba mwatubwira ukuntu muri gutekereza biri buze kuba byamera, maze dukomeze kugenda twiganirira kuri filime yacu gatanu kuri gatanu, turushaho kugenda tunaryoherwa, ibintu bibe neza cyane. Reka kandi mbashimire mwebwe mudahwema kudukurikira, nshimira mwe mwakanze subscribe hano kuri urubuga rw'abakunzi b'iyi filime, kandi nsaba namwe mutari mwayikanda kugira ngo muyikande, maze dukomeze kugenda twiganirira kuri filime yacu. Ahangaha tuganira kuri filime yacu Dadevu, tukagenda tungurana ibitekerezo, tunarushaho kugenda dusobanukirwa filime yacu, anariko twanariza. Ibitekerezo byanyu rero biba bikenewe kugira ngo turusheho kugenda turyoherwa. Ndabashimiye cyane, ciao ciao.